ese uyu munsi turi kwa kangahe, cyangwa se uyu munsi turi itariki zingahe. Tubivuga gute mu Cyongereza? Ahubwo se tubisubiza gute? Niba umuntu akubaje ngo uyu munsi turi kwa kangahe, usubiza gute? Cyangwa se niba akubaje umunsi turi itariki zingahe, usubiza gute? So let's get started. What day is it today? Ese uyu munsi turi kwa kangahe? What day is it today? Uyu munsi turi kwa kangahe? Turasubiza ngo today is, ugashiraho uwo munsi turiho kuri uwo munsi. Like ushobora kuvuga ngo today is Monday, uyu munsi ni kuwa mbere, cyangwa se it is Monday today, uyu munsi ni kuwa mbere. What is today's date? Ese uyu munsi turi itariki zingahe? What is today's date? Ese uyu munsi turi itariki zingahe? Turavuga ngo today's date is November 22nd. Hano wongeraho itariki n'ukwezi by'uwo munsi. Today's date is November 22nd. Hano dusoma 22nd, cyangwa se tuvuga 22nd. Ubwo ni uyu munsi, today's date, turi mu kwa 11 ku itariki 22. Yari itariki 21, tuvuga 21st. It is 22nd of November. Iyo ushaka kuvuga itariki ya mbere turavuga ngo it is the first of November. Ni itariki ya mbere z'ukwa 11. Guys, jya kuri YouTube channel yacu wandike mu God's First English, urabona andi masomo meza kurenza ya. Ikindi niba warabuze abantu mwitozanya Icyongereza, jya kuri YouTube channel yacu n'ubundi ujye muri comment section, urajya kuri YouTube channel yacu ukande kuri main video. Hari abantu bajya kudushort akaba ari two bakandaho, gusa ujya kuri main video, za video zawe zifite iminota myinshi ukayikandaho, ukajya muri comment section, urabonamo link na pinnings, uyikandeho irahita kuzana muri group aho abandi bari kwitoreza Icyongereza bakoresha their voice note. Ikindi guys, turi kwigisha Icyongereza from scratch mu buryo bworoshye, buri very simple kandi bwumvikana, ntaba ari wowe ubura. Thank you for watching.